Mu byapa bya 60 bafashe kamera zirimo barazimanura bazishyira kuri 40 turimo turagenda ugasanga ku munsi byibura bashobora kwandikira nka kamera nk'umunani kandi ayo mafaranga mu kuvuga kuri ni menshi mu gihe twe twakubariza ibyapa bya 60 bo bakabimanura bagashyira hehe kuri 40 urumva rero ni ikibazo gikomeye cyane nabonye abantu bitotomba umuvuduko bivuga ngo rero nakarengane batubabarire mu mugi nta muvuduko wa 40 we ugiriye ni gake cyane icyo tusaba leta nayo rwose leta n'umubyeyi idutabare turekere kuri 60 nicyo twasaba 60 irahaye irahagije kandi iraturinze rwose naho 40 yo ntabwo yatuma dukora akazi nk'abamotari maze kwandikira nk'inshuro zingahe kuva iki kibazo cyaba ngiye banyandikiye umunsi ninde wowe bakwandikiye inshuro zingahe ejo banyandikiye inshuro ebyiri ndakeka bashatse gutubura amafaranga cyane kugira ngo kujya mu gaciro ubwo nababwiraga ko nabibonye abantu babiganira nshaka kumenya ukuri kwabyo none ndareba bisa nkaho namwe mwarimo bifitemo uruhare ariko baza mwese bariya babivuga ko bazaba bavugiraga ndabona abantu bose ariko babyumva